Uyu munsi yogaruka kuri Michelle Obama. Uyu ni umunyamategeko w'Umunyamerika, umwanditsi w'ibitabo, yigeze kuba the first lady wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva muri 2009 kugeza muri 2017. Umufasha wa perezida wa 44 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Barack Obama. Ni nawe mugore w'umwirabura wabaye first lady mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni we wa mbere wabaye first lady mu mateka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yashakanye na Barack Obama mu mwaka w'1992. Bafitanye abana b'abakobwa babiri. Michelle Obama yavutse mu mwaka w'1964, afite imyaka 56. Avukira Chicago muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mugore rero n'ubwanditsi bwe n'amateka afite, nta kuntu yaba adafite amagambo yahinduye ubuzima bw'abantu, nawe ashobora guhindura ubuzima bwawe. Niba uri tayari n'amagambo yavuzwe na Michelle Obama hano mu nzu y'ibitabo twagiye, uyu mugore yaravuze ngo igihugu giha umugore agaciro kugisenya ntibyapfa koroha. Buriya n'urugo ruha umugore agaciro kurusenya ntibyapfa koroha. Hanyuma yaravuze ngo ujye ugendera kure za nshuti zituma wiyumva nk'umuntu muto, za nshuti zituma wiyumva nk'umuntu udatekanye, uzizirikaho kubera iki? Niba inshuti mubana zituma wumva udatekanye, izo nshuti ujye uzigendera kure. Uyu mugore yaravuze ngo abagabo ba nyabo nabubaha ba paranto babo nk'uko bubaha ba shebuja cyangwa abayobozi babo. Umugabo wa nyawe nuwubaha wa muntu ukora isuku, akamwubaha nk'uko yubaha CEO wa kampani runaka uwo muntu akoreramo isuku. Uwo muntu aba ari umugabo wa nyawe. Umugabo wa nyawe ni wa wundi wubaha umukozi wo mu rugo nk'uko yubaha nyir'urugo. Kuri Michelle Obama uwo ngo ni umugabo wa nyawe. Hanyuma aravuze ngo kuri somo mu byanze gucamo n'ibyaciyemo nabi, n'ibiguca intege ari ibyaciyemo bikaguca intege kubera ukuntu byaciyemo nabi, wowe bikuremo isomo ubundi ubuzima bukomeze, bigutera ubwo kugira inyota idasanzwe yo kugera ku nsinzi nanone. Ibintu ntibikaguca intege ngo urangire wumve ko ubuzima burangiye. Nawe nta muntu udakosa, nta muntu udakosa kuva ku mwana kugeza ku mukambwe. Abantu bose barakosa, ushobora gukosa ibyo ushaka kugeramo ibyo ushaka kugeraho n'ibicemo neza, cyangwa se wenda kubw'amahirwe make nabyo birashoboka, ariko ibi ngibi ntibyakwiye guca intege. Uyu mugore yaravuze ngo burya mu buzima uringira akamaro mu buryo bwawe, nawe akagira umuntu wo gusubiza inyuma. Uringira akamaro mu buryo bwawe, uko ukoramo ibintu nyine nawe uringira akamaro mu buryo bwawe. Hanyuma Michelle Obama yaravuze ngo aho waba ukomoka hose, umuryango waba uturukamo wose, iterambere ryawe rizagenwa n'icyizere wigiriye, ukabyaza umusaruro buri mahirwe yose aguca imbere. Waba uvuka hariya, undi akavuka hariya, waba uvuka mu muryango ukize cyangwa ukennye, iterambere ryawe rizagenwa n'icyizere uzigirira kizagufasha kubyaza umusaruro amahirwe akunyura imbere. Hanyuma yaravuze ngo intsinzi si umubare w'amafaranga winjiza, ahubwo n'ubuzima bw'abantu ubasha guhindura bivuye muri ayo mafaranga winjiza. Ubundi umuntu w'umutsinzi nuko nguko agakwiye kumureba. Ese uyu muntu uko ari umukire ni bangahe babayeho kubera we? Ubwo nibwo butsinzi, ibindi byose ni ubusa. Abantu batunzwe no kuba uyu muntu yarabaye umukire cyangwa yarageze ku ntego z'ubuzima bwe ni bangahe? Uko niko muzajya mureba abakire. Uyu mugore yaravuze ngo iyo wigishije umugore igihugu cyunguka imbaraga zidasanzwe n'umusaruro ukiyongera. Hanyuma Michelle yaravuze ngo ujye uhitamo abantu bashobora kukuzamura, nutabikora uzashiduka, ari wowe kiraro cya bose kitajya kiva ahantu kiri.
uzashidukuri icyapa uje uhitamo abantu bashobora kukuzamura abari bo wiyegereza kurusha abandi kubera ko iyo bitabaye uko nguko uzashiduka ari wowe kiraro abantu bose bakunyuraho kugira ngo bambuke ba pasteri bakunyuraho kugira ngo bagure za Range Rover abantu bose bakunyuraho kugira ngo bakore ibi nibi ari wowe kiraro iyo udahisemo abantu bakuzamura ni handu zisanga warabaye icyapa kiba kiyobora abantu ahantu heza ho kujya ariko icyo ntabwo kiye kiva ahantu runaka kiri uyu mugore navuze ngo amafaranga yose waba winjiza ntiyahwana n'agaciro k'imbaraga utakaza uyakorera ibi birumvikana nukabigereranye na rimwe umuntu naguha akazi ko gukora nukakagereranye n'umushahara guha ni ahantu biba bihuriye ni nayo mpamvu umuntu umuha amafaranga runaka mu kazi akagakora undi wayamuha akakanga ibi birashoboka ariko amafaranga yose waba winjiza ntabwo yahwana n'agaciro k'imbaraga utakaza uyakorera abantu baragereranya mu mutwe ukumva uri sefu wenda kubera ibyo ukeneye ariko amafaranga ntashobora guhura n'imbaraga ntibibaho imbaraga buri gihe ziba zifite agaciro cyane kurusha amafaranga ubuzima bwe bufite agaciro kurusha amafaranga uyu mugore yaravuze ngo gutsindwa ni igihe kinini kandi cy'ingenzi mu buzima bwawe gutsindwa ni igihe ni n'igice kinini kandi cy'ingenzi mu buzima mu bigize urugendo rwawe rwo kugera ku iterambere gutsindwa ugomba kubishyiramo nk'aho ari igice cy'ingenzi kandi kinini gifite n'akamaro gutsindwa guhomba nibikagutera ubwoba kubera ko ni kimwe mu bice biguha isomo ryo kugera ku iterambere hanyuma uyu mugore yaravuze ngo kora ibyo ubona bikunyuze binakunogeye kubera ko buri gihe haba hari umuntu uzakwereka ibitandukanye n'amahitamo wagize icyo batazi ni uko ubuzima ubamo ari ubwawe atari ubwawo wowe kora ibintu bikunyuze binakubereye binakunogeye kubera ko mu buzima buri gihe hazajya haba hari umuntu ushaka kukwereka ibintu bitandukanye n'amahitamo wagize abo bantu bahoraho abakontre sigisi baza kukubwira ngo ariko ibi bintu wajya ubikora gutya ko byagenda neza abo bahoraho mu buzima nta n'ahantu uzabahungira gusa wowe ujye ukora ibintu bikunogeye icyo batazi ubuzima ubamo ni ubwawe ntabwo ari ubwabo uyu mugore yaravuze ngo kugira umwanya w'icyubahiro ntabwo ari byo bihindura umuntu ntabwo ari byo bihindura uwo wari usanzwe uri we ntabwo umuntu aba mwiza kuko abaye perezida nta n'ubwo umuntu aba mubi kuko abaye perezida n'urugero cyangwa kuko abaye minisita nta n'ubwo aba mubi kuko abaye we kamere umuntu ntabwo ihinduka nta n'ubwo ihindukana n'umwanya w'icyubahiro umuntu abonye ahubwo iyo kamere iba igusanzwemo ahubwo uwo mwanya ubonye ukagufasha cyane gukarishya kamere ni nka bya bindi bavuga ngo ntabwo umuntu aba mubi kubera ko abaye umukire ngo ariko runaka ngo yabaye umukire aba mubi nawo aba yari asanzwe ari mubi ahubwo ubukire bukamufasha kuba mubi kurushaho ntabwo umuntu yirata kuko abaye umukire aba yasanzwe yirata noneho ahubwo ubukene yari afite mbere bwaratumaga atirata neza yaba umukire noneho akirata kurushaho ni uko nguko ubuzima bumeze uyu mugore yaravuze ngo ntugatinye kugerageza ibintu bishya kubera ko ntawamenya inkuru ya ntawamenya murayibuka ntugatinye kugerageza ibintu bishya yunevano ushobora gusanga aho ngaho wibwira yuko uturije hari ahandi haharenze ariko kubera ko utagerageza ibintu bishya ntuzigera ubona aho ngaho haharenze uyu mugore yaravuze ngo buri munsi wose ubayemo ujye uguha ubushobozi budasanzwe bwo kuwukoramo amahitamo y'ubuzima bwawe niba ukangutse ukabona birakunze uracyafite amahirwe yo guhitamo igikwiriye ubuzima bwawe niba ukanuye ugatera imigero ukabona birakunze urabyutse urasohotse ukoze ibi na biriya uba ugifite amahirwe yo guhitamo igikwiriye ubuzima bwawe hari umunsi uzakanura bikanga ukagenda bikanga ugasanga abandi rero mu gihe cyose gifite umunsi ukabona ugihumeka uracyafite amahirwe akomeye cyane yo guhitamo igikwiriye ubuzima bwawe uyu mugore yaravuze ngo igishoro cya mbere wakwishoraho ni ukwiga neza buriya ni nacyo gishoro cya mbere waha umwana wawe gutuma yiga ahantu heza azamufasha
akamubera kabando k'iminsi. Uyu mugore yaravuze ngo nukikururire abantu ubona bazagusubiza inyuma. Ujye ushaka ubushuti butuma wiyumva neza. Inzira imwe yonyine yatuma nkomeza gukora n'imbaraga ni uko abantu banshidikanyaho. Iyo abantu bakweretse ko baguhaye icyizere gike, ibyo bigomba kuguha imbaraga zo gukora, ntabwo bigomba kuguca intege. Hanyuma yaravuze ngo nta gitangaza kirimo kugera kure mu buzima. Kugafata nta gitangaza kirimo, kuba runaka yaragafashe nta gitangaza kirimo. Ndakubwiza ukuri, kuba uriya muntu yarabaye umukire cyangwa se yari ahantu yageze mu buzima nta gitangaza kirimo. Byose biterwa n'amahitamo akora atandukanye n'ayo ukora. Niba uhitamo nabi wagahitamo neza, nicyo gituma kuri imbere imbaraga ashyira mu byo akora. Niba atajya arangara ukaba uri indangare, niyo mpamvu akuri imbere. No kutava ku bintu, niba uva ku bintu vuba, we akaba ari umuntu ukomeza umutsi n'ahantu muzahurira azagafata nyine. Uyu mugore yaravuze ngo ntugafate icyemezo na rimwe mu buzima bwawe igihe cyose uyobowe n'ubwoba. Cya gihe ufite ubwoba nujya gufata ibyemezo ukumva harimo akantu kakoba, ujye ubigendera kure. Ujye ufata icyemezo buri gihe ufite icyizere. Nujya gufata icyemezo icyo ari cyo cyose ukumva harimo akantu kakoba, ujye uhita ubireka. Ariko igihe uzafata icyemezo ugendeye ku cyizere, uko byagenda kose bigenda neza. Mu magambo yose Michelle Obama yavuze, iryo nasorezaho ni iringiri. Isomo rikomeye nigiye muri ubu buzima ni uko utabaho ubuzima bw'ikinyoma. Abantu benshi barakura bakarinda bapfa bagendera ku buzima bw'ikinyoma, aribeshyera ibintu adafite. Arashaka kwambara nk'abakire nta kintu agira, arashaka kurya nk'abakire nta kintu ariho. Isomo rikomeye Michelle yigiye muri ubu buzima ni uko utabaho ubuzima bw'ikinyoma. Irindi somo ni ukutemera ko ibyo abantu bakuvugaho bigusubiza inyuma bikaguca intege, bikaba byakubuza gukabya inzozi zawe. Aya ni amagambo yavuzwe na Michelle Obama. Yes, ushobora kujya kuri YouTube channel yanjye dash dash TV. Aya magambo yose nyanyuzaho, buri saa munani haba hagezeho ijambo rishya.